Uzi ko gaje shiri Aniko mere cyane. Bonjour monsieur Makane. Bonjour. Comment allez-vous? Ça va bien. C'est très bien. Très bien. Ah oui oui. Voilà Enesa. Jari weri, jari weri. Jari weri. Ya. Ziko kamura tashi. Shana tashi. Nti maze kabisa. Ahubwo ndumva twavugana ntago y'amafaranga. Nta kibazo urisho rwose. Ah. Ubundi tuzasubira next time. Makanika. Amafaranga kari make ya cyane se. Ni gute? Ni make ugomba kujya wa amafaranga. Gute amafaranga gute? Ko urabona ko uko banditse wageze hano ejo saa 8. Uvuga kuri butayi saa 1 z'umugoroba. Eh. Urabona byashyire ko waraye. Amafaranga rero ntagakiri 20 ugomba kujya 30. Safi 50. Oya. Ijoro rimwe amafaranga 50,000. Ijoro rimwe biterwaga n'icyumba arayemo. Cyane VIP makanika. Oya. Cyane VIP cyane. Niko. Uya wika byo cyakora nabonye mufite ibintu byiza. Byisi. Ni umwiza yabonye ko impumuro y'isume ni nziza cyane. Ya. Amarange me mu nadushi. Simwe abakiriya simwe bidusabye. Ya. Ndabyumva ndabyumva. Magara ki mpamvu wowe wongereye amasaha amasaha twavuganye kuko kubigaragara aho physically ntago ariyo masaha ubahirije. Kandi binatwe tubitanga muri raporo. Kwa boss urumva ko ugomba kongera 30,000 bikaba 50,000 cyakoze ngongera 5,000 ariko tuze oya fata yo turavuga mesye makarika nyumva neza turavugana nange nashiriwe niba nabye niba nabye 19 narakubabariye utanga amafaranga makeya wazanye na Claire wamaye makeya ndabyemera oya uyu na uyu uyu kontrati mwakoze inama y'ubukwe igihe wari kumwe na Betty narakuretse makarika n'ubugenge ntago raporo nayitanga rero uyu bamwita cyane ntago amukandimiri uruza amafaranga sekanti yari ko watse gukabya watse gukabya makarika twarongereye twaravuguruye bimeze neza ndabizi simwe mwatanze ibitekerezo abakiriya ndabizi ariko mbabarira oya amafaranga yuzuye makanika tuze kuvugana na Rivi kuri telefone eh kuri tuze kuvugana kuri telefone uramvugisha kuri telefone urayohereza subizi se ni gahunda ariko hano musubite ntumbeshe makanika inyanga mugayo ntabwo bamwita Betty cyangwa bamwite Claire namwitiranyije n'abarya bamwita susu oya Aya muri guest tuba twakira abantu benshi cyane batandukanye. Eh ntacyo sawa. Asoso. Aho te. Makanika wibuke. Ya turavugana. Sa bon voyage. Ya. Eh. Aha nambura cyane kabisa uramusore. Ariko aba yazanya inkumi kabisa. Ibintu warayo, ibintu bamuri none nakatangaza ni mama y'Imana. Ira sistema wigiye. Ese ko kiri ukabya? Ko wajya ngo niba twari tugihura. Eh mama we. Mbega ngura nungura. Ibintu waraye nkoreye iri joro. Ni impamo y'Imana. Wagira ngo wari waranye bagiye. Soso. Uri kubona ukuntu watangaye. Mama we. Ako se shuka maze nkubaze. Uzi ko twahere hari uri kwivugisha ibyo ngibyo uri muranjijisha nyine kugira ngo nibagirwe wibagirwe iki se la biotica Sheri reba cyagiye turi hariya nyine twaraye reba kariya kagabo kariya kananutse hariya twaye turi kariya wishyuraga niba ye n'akazamu ntabwo biba ukavuze ngo ku 19 ngo wajyanyeho n'umukobwa ngo no kuri 30 kubera icyo wanyu bagizaga ubwo waruzi rero ko ndi bubyibagirwe ese nibyo ako ntago ziko abantu bakora muri guest house bakunda gucanganyikirwa ako se shwamba bari ese kwe abantu benshi bakira no gucanganyikirwa urumwe ibaze ko yaya kwita kakerere akongera akakwita na Betty kandi shuko numvaga akuzi neza oya humura uriya aba yacanganyikiwe urumva ibyo avuga nta byabazi ibaze ko rari ntangiye kubisanisha n'ukuntu utayunjyana ni wanyu Do buri munsi nitumaze guhura inshuro eshanu shu. Se eshanu suzi zikare eshanu. Niduhurira mu ma lodge mu ma guest house. Hari ubwo n'umunsi n'umwe wari watekereza basi ngo tugende no mu rugo. Basi ngo nunsure. Ariko ubwo wirengagije ko ndi umukozi w'Imana. Uyobe ko ngende irimo indirimbo za gospel. Bakibona ndi kumwe n'umukobwa gutyo. Bahita banca mu rusengero. Nese shubu bakubonye noneho muri guest house n'umukobwa. Uri kumwe na tari gwatekereza ibindi. Eh nyine niyo mpamvu mba mvuga ngo ubu tuba turi kwihisha nyine. Urumva? Cyangwa shu nago nkunda. Oya, I'm proud of you baby girl. Ndakupenda sana. None se ko ndi kumva biri kugenda bincanga. Irega ntago nyende kukwizera neza ngariba hari. Umva reka nkubwire. Ndaje mpanga icyumba cy'amasengesho uzaza konsuri wanje.
Urumva? Mu cyumba se? Eh mu cyumba cy'amasengesho. Turi babiri. Turi ba oya. Nyine niko nzabikoramo kugira ngo uze kunsura n'abantu nibanatubona babone ko nta kibazo. No kumbona n'umukobwa nisakirirego. Suze sabikora ryari? Nukuri do. Nzivumbura. Imana izagumva. Nzivumbura ugusigane na busha. Haleluya. Shirine oya haleluya wapi banze umbwire uzabikora? Nzabikora shiri. Nzakoza ni wanje. Nakupenda rega nakupenda api. Rega ntabwo mpa ndikubyizera. Abana umeze mute se mamari ari mu nzu sana na urari mwaramutse ariko ni wewe waramutse umeze neza bagabo batagira ubwenge gusa ese ubumaze iminsi birubahe ariko kuko numva urimo uravuga nabi ngo maze iminsi ibiri ndimo ndacabaye ako nka umva nkubwire abana bawe saka kanya baje kugusuhuza uzagahinda bafite abanza rigiye kubica wowe uri kugenda uzengerera muri Kigali yose oya se ariko umva se nkubwire mukore mwiza reka nkubwire ibyo ngera ntabwo nshaka no kubikina ntabwo nshaka kumva ibyambaye Ha na kimwe nshaka kumva. Sheri. Nicyo. Uri kujye kuzanyikira. No. Uyu tuwe. None si kutambwiye kuba mu rugo. Jewe. None si ibindi byo wamishaga. Mami. Jewe. Mami wawe. Mami wawe. Mami wande. Umva. Ni woje kureba? Wowe. Sheri. Hoje. Diga mama ina kire yagutwara shuno ni se kugira. Ya yewe. Irega ni ma bushushu. Kuki kugoba. Kana nakumira kaba. Niko muko. Ninde mami ninde mama, ninde hano mama ninde ibintu uri kuvuga ni ibiki? Ni hoje kureba cha. Kuje mbona na mama. Ni se mami ko. Mama kaba ibindi bino biri kubisona. Ni wowe, ni wowe. Nago yakubwiye. Se mami. Kuki ufuye ngo wawe. Mami ninde. Uzamwishakira. Mami wawe. Mami wawe. Ako se wa mukobwa we ndabona waje wiyambitswe utumi ni wabunuje wa henuye ntago yakubwiye mukobwa ko wacecetse wececika tujya kwa mukobwa we uzashaka uzabona ingo z'ikigesha uyu se mugabo wanjye nyinge so mugabo abasabana babiri twabyaranye oya wowe oya none se ndahuwe ndakuzi yakubwiye iki ubundi yakubwiye iki urareba iki Goruje kureba ndi. Waje kureba. Amanyanga ya ureka kumubeshya. Sheri. Muri mubicari. Sheri. Uri kureka kunja. Sheri na. Uri kureka kunja na ari kwa mugore.